Iryo soko ry'amatungo magufi rihangayikishije amwe muri abo baturage riremera ku muhanda munini nyabagendwa uva i Kigali werekeza i Rubavu, ririmo amatungo yiganjemo amagufi nk'ihene n'intama. Bamwe mu baturage bo mu mudugudu wa Mareru, akagari ka Nyamirango, umurenge wa Kanzinzi, aho Riremera, bavuga impamvu iryo soko ribahangayikishije. Nyine nk'umwana ushobora kumutuma cyangwa se agiye no ku ishuri bigasa, urareba hano uko bahagaze ari itungo naryo barigonga, ari umwana nawe bamugonga, no umukanya harakana intuzi hushije hano igare. Urumva rero bitewe n'izo yambutiyaje z'aya mantu z'iri soko. Cyo ukora nubwo bamwe baba bagura, abandi nabo bagurisha ku isaha ya saa mbiri n'igice zishyira saa tatu, ubwo twageraga muri iryo soko, bamwe mu dusanze bariremye bo baryita ikusanyirizo ry'amatungo avuye hirya no hino mu giturage kugira ngo bayajyane mu isoko rinini ry'amatungo rya Mahoko riri mu murenge wa Nyakiriba. Nubwo nabo bemera ko ahantu bakorera ibyo bikorwa hadakwiye, bityo bagasaba ko babona aho bajya bakusanyiriza ayo matungo yisanzuye. Byagiteza bite nuko bari mu muhanda, ariko nuko nyira gusa turi kugenda turi kuharuhukira, ntabwo ari isoko turi kugira, nta soko riri hano. Biba biteye ikibazo, ariko iyo zije duhita dukomereza ko hari izo tuba twaguriye ku Mukamira n'izindi twaba twaziguriye kuri Kabumba, kugira ngo zose tuzihurize hamwe zimanuke Mahoko zidatatanye. Ikibazo gihari wenda nuko ari mu muhanda, ariko tubonye akantu wenda ko twazishiramo ku buryo wenda byagira nka ku isoko rya Mahoko rirema saa tanu kuzamura, ku buryo twageza saa tanu. Icyo ukora ubuyobozi bw'umurenge wa Kanzinzi bwivuye inyuma bwahakanye ko amwe muri ayo matungo magufi agaragara gurishizwa muri iryo soko ataba muri uwo murenge wabo, ndetse ko n'iryo soko ridahari. Nk'uko ku murongo wa telefone Uwizeyimana Josiane, umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge, abivuga. Byose tuba dufite amatungo magufi tugira hano, usibye iby'inka, ahubwo mbwira ati ni inka zica ku muhanda zica mu isoko ry'inka, ariko hari iwacu nta soko ry'amatungo tugira ariko magufi. Ubwo nanjye nicyo nibazaga, nimba ari isoko mwaba murizi, kubera ko bacururiza ku muhanda avuga ko ribangamiwe, nta n'amatungo nta n'ihene tujya mu murenge wacu, ubu nibura bivuga n'intama. Ubu tuvuge ko umuturage wiyemeje korora ihene mu murenge wanyu aba ari icyaha se? Ntabwo ari icyaha, atabikoze nta kibazo, niko uwo muco utarazamurwa cyane gukora ihene. Ibyo rero bisaba gukurikirana, ariko kugeza ubu saa nanu nta hene tugira mu murenge wacu. Isoko tugira ni iry'inka, wenda inka zawe zishobora guca umuhanda wa kaburimbo zigiye mu isoko. Ubucuruzi nk'ubu bw'amatungo magufi bamwe mu babukora bavuga ko bafata iminota iri hagati ya 30 na 45 kugira ngo bakusanye amatungo baba baguze hirya no hino mu giturage, mu gihe baba bategereje kuyakomezanya mu isoko rinini ry'amatungo rya Mahoko riherereye mu murenge wa Nyakiriba. Cyo ukora abaturiye aho bukorerwa bo bakavuga ko rishobora no kugeza ku masaha 2 cyangwa 3, bamwe bagura abandi bagurisha amatungo atandukanye mbere yo kwerekeza Mahoko, cyane cyane ku wa 2 no ku wa 5 wa buri cyumweru. Manenda hayo hadodi simukarere ka Rubavu.